Dore Mana, warafashije ejo bundi, dore dawe. Aho niho ufashe. Nari nafashe icyana, icyana ndakivutura, sinagitera inda. Nawe Mana warafashije. Ubwo nateraga rwari rurwaye sida. Mundekera abakristo, mwicare mwabadayimoni mwese nabyaye. Abikristo byabyuzuye dayimoni. Senge no misuzi iri mwanga hite, kuko njye ntabwo nafatwa imino misuzi imeze. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Mwana jiri, reka nkubwire kuri jiri. Ntacyo mbwira sha. Mwana, inzara yanyishe, mwana, wakira. Inda n'umugongo. Ese Ntatambuka. mwana, ubu jiri igiye kumwana, ino nzira yaza gukira gute mwana? Bawe nta nahanga bagikora ikirori mwana. Apu, gabanya gaswira hano kuni kwahira mwana. Yabo none ndawundenze, usukubeshya. Dore nkubise ibyumweru ibyo. Iwe. Ikintu naba ni super deep nanywega. Mwana, njye inzara yanyishe mwana. Reka nkubwire kuri jiri, njye ndibaza ukuntu umuntu ari buryo uno munsi ibyo byatanze. N'imiti ntibayifata. N'ubu iyo ngiyo iranakunangu. Ese mwana, turajya gute kutari kumwe igipangu mapu ukuntu twari? Hari igitekerezo. Ikizi? Rero Yesu yamaze iminsi 40 atarya. Kahambirwa iki? Mbanjije. Ndakumva nyine wari unazi. Kwizera kugumana nawe, ubundi nutakugumana urapfuye. Nta kundi, no kuba twihangane, dukubitira ahangaha, dukubitira ahangaha rwose. Hasi. Nawe we, nanjye iri kunkuta mwana, yewe yo. Ariko se sha, bari abantu ndi kubona bagenda buriya. Ariko nanjye nese ko bari abantu bari kujya hehe? Ese busha, bari abantu bari kujya hehe? Eh? Bari kujya hehe? Bari abantu mbona barimo baragenda. Mayi, nturamenye ako kantu ni kabi. Kumunamo muragenda, murimo murajya hehe? Shaka abanyakwahiro baze wumva ibyo. N'umugabo se ameze. Mu kagari kamwe none musigaye muhagaze ku mihanda mwiparikanze. Mwese mugiye he mwebwe? Urumva. Ntabwo uzi ko kwa Cyaka hari icyumba cy'amasengesho? Baranateka, baranateka. Mbwa tugiye mu masengesho. Eh, amasengesho. Urumva nyine. Hoya nyamara mushaka mwaza Ariko tukajyana. uwo mugabo ndabona ari buze gupfa. Oya, mwe nimugende. Umva se, umva se, mushaka mwaza tukajyana kuko ndabona n'inzara yabyo kandi tukarya. Baranateka. Mwe mugiye, turaje nta. Nawe twajyana nta kibazo. Mubanguke. Basi wakinye vuba, harukora iki? Yampaye garuza ndekwe, turashize. Nkumva ngo ngurumva aho kiwe kimara nukwirwa cyayura gusa, nagumije ko bana banateka yayura rya kandi cyane nicyo biri kucana ndakino, urumva ko ari ahantu baranateka. Reka ngenda ajyana ikirere. Aya gazo ikireza cyo cyo kubipfunyika. Wakigenda mwaturaje. Ese ejo twazarya iki? Turana turabizigama mu nda warunu. Umva ikigo mu nda se. Kagira ubwo bwa Yesu nzanuka ubu nidusanga babimaze ibiryo urunguke, tugende gaswera, tugende. Reka ye. Nuko rero ndabona mwese mwitabiriye, ndumiwe, tugafatanya kwiga ku ijambo ry'Imana, ariko turabanza dutere indirimbo mu gitabo. Ariko se harimo urimo arayura? Ariko Yesu araguhaza, haleluya. Ibyo biryo ra, ibyo biryo. Twabwiye yuko iyo waje hano mu cyumba, Yesu agira iki? Araguhaza. Pastor, ubona arabangamye rwose, arabangamye. Ah, haleluya, haleluya. Banza abadayimoni. Pastor, nimumufashe tumusengere. Oya, mwigire hejuru turirimba aka karirimbo ko mu gitabo nzakagendana. Yampaye garuza ndekwe. Reka dusabe uwo Turashize. muntu arimo arayura akaririmba. Haguruka udutere indirimbo mu gitabo. Mwebwe ko mudahaguruka. Muzamure ubwo bunyo bwanyu hejuru turirimbe. Mu izina Rya Yesu, katika jina la Yesu. Oh, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana. We, nzakagendana. Oh, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana. We, nzakagendana. Oh, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana. We, nzakagendana. Oh, nzakagendana, nzakagendana. Tuzakagendana. Oh, tuzakagendana, tuzakagendana. Haleluya. Nimwongere mwicare, nta kibazo. Yampaye garuza ndekwe, turashize. Mva mwana, shagira umwana n'izina pe, ndumva inzara imeze nabi. Nese jiri, umva ntagiswera, buriya barazana ibiryo ryanjye, ndumva ntabwo ndi bwongeye kuririmba mu gihe batarazana ibyo, ntabwo ndi bwongeye kuririmba. Sinakubwiraga ngo hano nta biryo yari. Haleluya. Buriya biraza, buriya biraza. Aho hirya ko numva bari kwitonganya badi. Izo za mena zanyu njye muzimbabona. Haleluya. Yewe ndumva Yesu yaje. Yesu yaje. Ntabwo muri kumwumva. Arimo aragenda umubiri wose. Ndamwumva mu birenge nta mbaraga bifite. Ariko cyane imbere muri gupfa iki koko? Uyu muntu arabangamye pastor. Kuki ari kubangama ariko? Njye nta kibazo mfite gihari. Muceceke twige ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana. Njye hari ibintu njya ntekereza nkumva birashimishije we. Nta kibazo ufite wanjye jya nawe ibyo ushaka. Hari ibintu njya numva Yesu ndi kumwumva. Ntabwo muri kumwumva. Vugira atamena. Vugira atamena. Reka dusome hano muri Zaburi. Yesu ndi kumwumva. Kumwumva ese. Mu mutima wanjye. Mu mutima wanjye. Uri kumva se akanya gatoya. Yesu ageze atuzanira ibiryo ko ibintu bimeze nabi. Ese cya Yesu. Aba bantu babaye iki? Abantu baganjwe n'imbaraga z'umwijima. Mu izina rya Yesu. Reka mwemwe tuje dusome ijambo ry'Imana riboneka muri Zaburi igice cya mbere. Aravuga ariko se mwa abakristo mwe mwabwa icyo kintu kikaza. Pastor, no munsi twatewemo n'imyuka mibi. Kuko abantu nk'abo. Mutoteshe ngo toka dayimoni mubwire ngo mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Ariko urarebye mbonamo umuzimu ugenda. Pastor, abantu ntabwo ari bazima pe. Haleluya. Mayi nturamenyera ako kantu ni kabi. Oh, amen. Amen, amen. Yes, yes, yes. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Hahirwa udakurikiza imigambi y'ababi. Urumva? Hahirwa udakurikiza imigambi y'ababi. Nicaranye n'abakobanyi. Ntiyima abantu inzara bamwishe. Ibintu bizabitubwira. Narivuze ngo ntihagire umuntu wima inzara bamwishe. Abantu bavangiwe. Bavangiwe n'umwuka mubi. Reka dusabe Rwagakoco. Muterere hari wango toka dayimoni. Toka dayimoni. No mu masafuriya yazinjemo pe. Rya Yesu muzamura amasafuriya n'ibiyiko ku bintu byakaze. Nuko reka twongere dusomere urumva? Nicaranye n'abanyabyaha. Urumva? Nicaranye n'abakobanyi. Turashize none. Ahubwo amategeko y'Imana niyo yibwira ku manywa na nijoro. Ica mu kwaha. Yo. Inzara ahantu nta biryo bihari. Yesu ibiryo biravayo ngo kungu. Ariko se mwa bantu ko ari ubwa mbere mbabonye mwabakuye he? Abantu rero. Reka dutere haleluya eshatu zirukana abadayimoni. Ziduteresha, Murabura ziduteresha. guteka Haleluya! Haleluya. Haleluya! Haleluya! Mu izina rya Yesu. Tuburize imbaraga z'abadayimoni. Twe turashize. Bwayuye bwapfuye nabi. Bari abantu ukuntu bari gusakuza buriya habaye iki? Wabambariza ngiye Nanjye byanyobeye bari gutaka. Bari amabasamika ibirayi. Wahora n'iki bariya abantu sinzi iyo twabaciyeho dore badukurikiye uko. Amabwire. Jiri harimo umuntu usuza ahangaha. Wambwa. Jiri wowe ususe. Mfite n'umwanya wo kumva. Nsurasa na gasura ibiri. Njyewe umuntu usize ngomba kumugaragaza ahangaha. Njyewe ngomba kumenya umuntu wasuze. Dodo wanjye geraho. Pasiteri yasuze mu kanya uko biri kose nawe. Aba ni abadayimoni. Umuntu wasuze agera mu izina rya Yesu. Uyu musuzi ni mwabi. Hano harimo abadayimoni. Namubonye mwana. Mbega iki kimwe kirasura mwana. Ni gute bava tugasura ahangaha? Mundekere abakristo mwicare mwa badayimoni. Mwese na bya Yesu. Abakristo byuzuye dayimoni. Senge n'imisozi iri mu hangaha ihita. Kuko njye ntabwo nafatwa n'ino misozi imeze. Reka dusabe muri ba bantu barimo bararwana aho ngaho bavuga. Nahaguruke bica mu kwa dusengere. Haguruka dusengere sha. Ikintu cyitwa gusenga rero tugiye gusenga. Tokesha abadayimoni Ntabwo bose. wanjegera abasenga wari. None se Yesu. Turasenga. Mu izina rya Yesu uyu ni umudayimoni. Haguruka wisengerera. Oya reka senge. Njyewe ndashaka gusenga. Urasenga n'inzara. Njyewe ndashaka gusenga. Iki kintu njyewe ndashaka gusenga mwana mwe mwese mwahagaze neza. Njyewe ndashaka gusenga wumva. Senga. Ntabwo haza imisusi. Ako hatuje gasenga mwana. Uranyumvira? Ariko si twaje tuje kuri. Oya mureke dusenge Mungereze abasenge. Imidayimoni mwanga tujye kwituritsa. Mana data ya twese n'ijuru n'isi. Mana ushoboye. Aho hantu. Mana ukora. Aho hantu. Mana. Yego. Dore mana warafashije ejo bundi nari nafashe icyana. Icyana ndakivutura sinagitera inda. Sinari Imana warafashije. Ubwo nateraga wamo rwa rurwaye sida. Mu izina rya Yesu. Sida sinayirwara. Data mwiza byose warabifashije. None mwami wanjye turahangaha. Dore turahangaha twaje gusenga. Twaje gusenga. Ariko twe dufite inzara agenda G turashaka ibiryo. Amen. Mwami dufashe batuzanira ibiryo. Kuko niba batatuzanira ibiryo hano turaharimbura. Ubundi usenga Data mwiza rero dore turahangaha. kare kose sha. Icyagihe ubwo ndimo ninywera igikwanga rero warafashije mwami Imana nibafata abapolisi. Data mwiza rero. Gomeza tubane natwe muri hano hantu mwami Imana. Kuki uvuye ku Tubusane ku izina rya Yesu. Amena. Mukomere amashyi asenze neza sha. Agegera kutagumye kuvuga. Munamuke mwumve ijambo ry'Imana sha. Hey. Hari ibyo Uwiteka yakoze. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho. Wowe ntabyo ari guhindura. Birahari. Imana iranyeretse ngo iguhaye inzu ushaka Umuceri waje bicamukwa. Umuceri waje. Umuceri. Harimo ibyo Uwiteka arimo aravuga. Biriya biryo nari ndimo ndarota wabibonye jiri. Arya. Ibiryo biryo. Rwanda koco, Imana iguhaye umudamu ushaka. Buriya rero hari ibintu byafaya, hari ibintu biza umuntu akabikubita imigeri by'ibidayimoni. Mu izina rya Yesu. Haguruka mugenzi wawe umubwire ngo bigiye gusubirwamo. Yumva ngo barabigaruye. Ibiryo biriye. Bigiye gusubirwamo mwana. Bigiye gusubirwamo. Haleluya. Murabona twagenderewe. Hano hantu turi ni hehe undi turi? Aba bantu mwe mubaritse muri kumva hari ibintu. Umva. Nanjye ndabona byagiye abantu igihe bahera. Bwira mugenzi wawe ngo Yesu agiye kubikoresha. Yesu agiye kubikora. Ese ibi birimo kugora. Yesu ndajyaje. Bamba ngo barimo bararura. Ibiryo bigeze Yesu rwanda. Muhaguruke rero. Mwigire juru turangize amateraniro. Ako mani hari imbesire ziri gusura ngo muhaguruke mani turangize. Muhaguruke. Hari ingegera zirimo zirasa urubanza n'ibinaza ariko. Ibintu ntibizagaruke. Ibyo mwabimaze. Ibyo mwabimaze. Nta soni. Numirize dusenge sha. Dusenge iki? Hakundi ariko ibintu bicara. Mwe tugiye gutaha muri buryo urumva. Twebwe ubwacu iki? Ibajya twabisize kuri ugira ikibazo. Nicanda. Ni gute umuntu yajangaze kaje kurya mukavuga ngo tugiye gusenga gutaha. Murakarya imiriro sha. Ubundi hano muri iteraniro niko tubatekera. Ariko Hari ndabatekera mwe. Hakundi hari ibintu mubamba. Bashaka mu byakazamura Afe. We shani mubareke bayijyane, shani mubareke bayijyane. Niyo maza gukina n'ibihe mwe. Ntabwo umuntu. Mwagari izo ntebe sha. Umva wezi bahanga. Twebwe ntabwo umwanya wacu twawutesha aha ngaha. Umva. Tujye kuzigurisha natwe tuone. Aha ngaha nimugende amahoro ahende sha. Nkorera sabu like share na comment maze undemere.